uko ndabyibuka ko nge nabaye na MC mu bukwe ah tagenda ariko Kerenia no ubyo simbyeneye krek hari uko nayoboye tandukanye ko bakwishura atari ubuntu kuki nge nta byiga sabime nahita mvuga ati kuyobora ubuko nge wazambura ukamfasha nanye nkajya twadukora twakoranye ubukwe nkabune uyobora ubukwe ngenda nyine ndagenda ndarabika njya ndarambisoma nkajya nde nkajya nihagurutsa niko mukajya wikoresha wikoresha nyito ndabura ubukwe ndi mu cyumba nakingaga icyumba ubundi nkayobora ubukwe ukayobora ubukwe uti bashyitsi beza rero none se ukiza muri sinema kuki utakora gutuntu ngo tungu tukanga ndi batushaga amafaranga natuguru natukoraga nafite ifamu y'ingurube ugize ifamu y'ingurube Numbira ko umushahara wa mbere wa papa sava wuguze b'ingurube ari inshuro nyinshi wabwiriwe kandi ukorera umushahara cyane nkara kuri sitasiyo niba arahembwa nka 30 35 baduhembaga 50 kandi ukanayategamo watezemo ukaryamo ntibyavamo narabwirirwaga pe n'ukuri ntago kuri sitasiyo ndeka nkubwiza ukuri ngiye nkora kuri sitasiyo saa 6 ntago naryaga ngeze iwacu Yes, reka ngusaze kandi mwifurize ibihe byiza kuri Kisimbi TV nizere yuko umeze neza nizere yuko aho uri mu bice binyuranye by'isi ubuzima ari neza cyane niba utameze neza kandi ukomere wihangane umve yuko isi tubamo niko bigenda uyu munsi bari byiza ejo bikaba bibi uyu munsi bari bibi ejo bikaba byiza kubera Imana nakiriye ma de deri Kleni Entertainment CEO afite n'indi company ikora ibijyanye n'ubwubatsi yitwa Kleni Solution Group ni kuvuga ngo ufite icyo bitangukira iyo umuntu afite ari kigumu naho afite igihuriyemo ibindi bigo ibaza ko company ya Chitayo ni ntuzi ni za company bita ngo go za societe ngo societe go societe petrols umeze neza umeze neza cyane umwaka mushya wera sabe chita wari bwo cha chita mama sinemera tukora ibiganiro hari chita hari ukuntu ahantu hari umusaza ntago habura ibintu nk'ibi ngibi nyine nye nuko mwa mwamutinye mwagize isoni twari ati numvira nuko ariko nayo ashatse ariko kreni tubwiza ukuri cita mumaranye imyaka myinshi tumaranye afite nk'imyaka ingahe uvugishije ukuri cita afite imyaka 33 33 se gusa uzi ko ushobora kubizira 33 cita niyo afite kandi niba atari 33 aramutse afite mike bya nyabyo ine n'ibiri oya nayo ngaho cita rega n'umwana arehwe Ega abantu bitwa abana ubu nkawe wararana nawe kamubwira uti uyu ni umwana twararana namwita bebe Ese kare nuwa bikinisha kwita cita bebe Harabaga ariko bitwa ba bebe ndabasuhuje Abantu benshi bitwa ba bebe Abagabo benshi ni aba bebe Ntuje abagabo bitwa ba bebe Ese barabiye bimeze gute Kwitwa bebe se Mufite n'akana gato kamwita bebe Harabagabo bitwa ba bebe hari abasore rwose baba bafite abasheri babita ba bebe yaba ari umubebe wawe aba ari umubebe w'umuntu byanyabyo se uwo ubimwita byanyabyo ariko ntabwo ari izina rusange ngiye nakwifurije umwaka mushya reka twisubirire ku ntama yacu murakoze cyane namwe revenu ano muto merci beaucoup umeze neza biragenda yego kreni biragenda ariko cita gukora ikiganiro ahantu ko ndabita ari bushoboke cita watubabariye ukajya gatera imetero kuko ahantu ukaba wagurishamo ibibanza naba kati ibibanza cita asigaye abona ahantu buri impamvu ari kuzenguruka ahantu bari muri parike gipa galaxy bayipushije ubusa uba amatera imetero ahantu hazamo nka kandi ka yavuga ati buri ya galaxy hano I love you too nese uragiye cita ubwo kitagiye nizere yuko tuje ubu ni neza cyane nta kibazo yitwa Kenya benshi bamuzi nka Madederi kubera filime abandi bamuzi mu by'ubwubatsi ubu ngubu asigarirwa agenda aguze imodoka avuga ati noneho akanako mu mujyi iyi niyo hejuru iyi niyo yuhuye ku mashashi ibiki n'ibiki hari n'igihe aba yambaye helmet
cyangwa se umuntu akaba yambaye boots kugira ngo ibintu bigende neza reka mpere ahangaha mu kazi biragenda muri business ibintu bimeze neza biragenda cyane biragenda cyane nta wundi mukiriya turi buguhe hano abakiriya wo yabagomba kuza nise kumbwiye ko bigenda cyane impamvu ndi kuvuga ngo biragenda nuko nyina kazi tugakora tukabona n'abantu tugakorera hanyuma n'abandi bagiye kuza urumva ko ibintu bigomba kugenda neza umuntu yageze ku isimbi bagomba kugenda intego z'umwaka muri company yawe y'ubwubatsi ya Crane Entertainment reka mbibiritse gatoya intego y'ubwubatsi intego z'umwaka intego z'umwaka intego z'umwaka ni gukora cyane noneho kongera wenda ibyo umuntu yakoraga tuvuge niba wakoreshaga imashini ibasha gukora broxima wenda nk'igihumbi cyangwa ibihumbi bibiri cyangwa ibihumbi bitatu ku munsi ukongera ukagura noneho irenze noneho yayindi kabisa ewana imeze neza cyane hanyuma abakiriya bacu tukabashimisha tugakora neza birenze uko twakoze umwaka ushize Crane abakiriya we arabashimisha sibyo kandi niyo ntego kabisa ubunje ni ukuvuga nje mu bakiriya wawe kugushimisha wanshimisha ubigenze ute kugira ngo abakiriya bishime ni ukuguha serivisi nziza ibyo tukagukorera ibyo twagusabye byaba ngombwa tukarenzaho ariko byiza atari bibi kugira ngo ubashe kwishima nyine birenzeho ubashe no kuduha n'abandi bantu uba muri sekiteri y'igifundi kandi abenshi barahemuka wowe ubigenza gute kugira ngo umuntu aguhe akazi wa mbere wa kabiri kugeza ku muntu w'ijana nta muntu urahemukira cyangwa se nta ntangarurarye nagaruguye mu gifundi sabe nagari mu gifundi gusa n'ahantu hose nyine umuntu utifite hari abantu bajya bavugaho ubuhemu muri business hari abadozi sibyo hari abadozi sibyo hakaba babaje kwako nubwo uri umubaje uti izi ntebe rero cyangwa iki gitanda nzakiryamaho ku munsi w'ubukwe ukamubura abadozi ukaba wifitiye nk'akambaro ushaka kuzambara mu birori runaka igihe yaguhaye akakirenzaho ukwezi sibyo akaba abafundi sibyo hakaba abandi nabakira abakanishi ndabona nabarahemuka se nabo hari ukuntu bavugwa mu bantu wenda cyaka iyo bibyo nka PS runaka ntago byabura aho niho baba nyine ashaka kumenya umukanishi utari umujura baba bahari rega abantu b'inyangamugayo barahari mu bantu harimo n'abandi bantu b'inyangamugayo beza kuko kujya ku muntu akabonye ni imodoka yisigye abakanishisha wese igiye abakanisha tiye atibaba we basanga nago babizeye cyakoze nyengera bakanishije babana beza ukaba yibahereza bakagenda rwose nge narabwiye nti mujye ni nyagasari nabayobora cyangwa satana akabayobya mukanyiba nakazi kanyu abayisilamu niyo mahirwe ntago banyiba hari abantu b'inyangamugayo buriya kandi iyo ubaze igihe hari igihe ubana n'umuntu nyine ukabona ko nta kibazo cye nta kibazo wowe ubugenza gute rero kugira ngo ukorere muri sekiteri abantu bamwe babatinya ko iyo ugiranye amasezerano n'umuntu cyane cyane bya bintu byo gupatana n'umuntu ukakwemerera ko azakora ibi ukamuha avance abenshi bahemukira aho ngaho ukamuha avance yakwijeje ko azakora ibi mu gihe runaka mukagenda mwishyurana ukamubura wowe ubigenza gute ampurisi uri umugore kandi mu cyiciro cy'abagore usanga hari uburyo gusa abagore barizerwa muri business cyane iyo umugore akubwiye ikintu akenshi aragikora ariko hari sekiteri runaka usanga umugore bavuga bati ubwo ibintu wabaye umugore ntabwo azabikora neza ubwo ibi bintu birimo abagore biraza kuzamo amatiku hari ukuntu nyine bagifatwa mu buryo buri negatifu kandi atari byo wowe ubigenza gute nyine bisaba kuba uri umuntu nyine w'inyangamugayo n'ubundi utinya guhemuka cyangwa se ukanabirwanya hari igihe uhemuka utabipanze cyangwa se atari cyo wari ugambere ko nyine bisaba nyine kuba kugerageza kuba inyangamugayo kandi ikindi ukemera ikintu ubashije gukora ni bwa bunyangamugayo nyine ntufate akazi utari ubashe gukora tuvuge hari abantu nyine ufata akazi ugasaba umuntu akubwiye ngo mfite akazi wari ufite kandi ugomba gukora utaranarangiza nako ukagafata ugafata nk'utuzi twinshi noneho kugira ngo ubihuze no kubikora bikakunanira ugomba kwemerera umuntu ikintu uri bushobore gukora nyine ni ukwemera ikintu ushoboye gukora kwemerera umuntu ikintu ushoboye gukora uzi neza ko uri ubashe kubahiriza amasezerano mwagiranye ubwo ni ukureka gufata akazi kenshi udashoboye kora ko ufite karangire ubone gufata akandi yego ni umuntu naza kuvuga ngo naguha akazi ubizi neza ko utari bugakore wamurangira n'undi muri bagenzi bawe ariko utamubwiye ngo ndabikora aguha amafaranga umubeshye ejo akenera ibintu byange usange nyine murakoroganye kandi mu buryo butari ngombwa kandi iyo uhemutse hamwe amakuru aragenda
ni utanze serivisi nziza namakuru aragiye hato twifatira amafoto amashusho CB pictures abantu baturangira bakiriya nubu ni seti bagiye muhu yagiye yasekaga cyangwa yari yarakaye yari ari guseka umenye bamuhaye avanze rero tubatumeze neza nukuri wagiye uduha akazi kandi ukunda kwifotoza kreye gufotora tugufotorera ubuntu gusa wagiye uduha akazi kuri kwibara njye basi tubabarira ntago tuzongera wagiye uduha akazi kreye nukuriza ariko nise tuzi ko njya muha abakiriya benshi hanize tuzi muha abakiriya abaye nise si hani wanyu nyine cyangwa nise tasigaye akora akazi ntitubimenye oya nise ati nyine abakiriya duha makuru kagiye njya muha benshi nanjye ndashaka azamfutura muri iyi minsi turi gupanga Ani se ti umuha bakiriya? Wera ko umuha bakiriya ryari? Ani se ti ndamwirukana? Oya. Eh? Ani se ti nuko njya muha bakiriya. Ugari kreni andi byo. Ani se ti ibintu rabisobanura. Uva bisobanura. Nese ubwo ni gute? Umuntu akorera company yarangiza akajya gukora bakiriya ku ruhande. Hoya. Tasabye uburenganzira. Ntanabazane. Abari nunda bayagiye nkamwe nagagenda. Abakiriya ko ntabunzi. Sinya mbohereza. Nibyo se babona ndaza kugwamura. Nese tuzagukorera ryari wowe? Muri iyi minsi. Muri iyi minsi ngiye ndashaka amafoto. Tuzagufotora. Nuko, Kreni, akenshi umuntu akora ibintu nk'ibi ngibi muri business, iyo umuntu akora ibintu bisaba imbaraga, bisaba umwanya, bisaba patience, bisaba nyine kwihangana gukomeye. Guhozaho. Kugira ngo business ikure ni ibintu bisaba guhozaho no kwihanganira ibintu byinshi. Akenshi hari umuntu aba afite umuntu agenderaho cyangwa umuntu afata nka role model. Ibi bintu ko nkuzi muri sinema role model yavuye ninde muntu ugupushinga yaba mu bitekerezo bye yaba kuba muri kumwe yaba kuba ari umuntu wigeze ubona mu buzima bwawe amateka ye se inkuru ye wasomye se cyangwa ikiganiro warebye ni iki kikwinspiringa cyangwa kigupushinga ku buryo ukomeza kuko ntabwo navuga ngo ni umuntu ahubwo njyewe ubwanjye ndicara nkikoresha inama wikoresha inama ntabwo navuga ngo ninde ngiye ndica nkikoresha inama nkareba icyo nkeneye nkareba igikenewe nkareba uburyo nabikoramo mbese buri kantu kose hanyuma nkahita mfata umurongo w'ibyo ngomba gukora ni kreni ubwe njyewe ubwanjye ku giti cyanjye nta muntu mvuga wenda ngo ndarebera kuri uyu oya byapfuye kuza se kubera yuko hari igihe umuntu aba avuga ati wenda hari ibiganiro nkunda kureba by'umuntu runaka nkunda ukuntu atekereza nkunda ukuntu akora ukamwubakira nawe ukabikora kandi bikagenda neza ubwo natekerezaga yuko ari nk'umuntu runaka muri iki gihugu cyangwa hanze ku isi muri rusange ureberaho cyangwa warebeyeho uravuga uti I have to ngomba kubikora neza kandi bikagenda neza oya ntako ntago urumva buri muntu wese njyewe umuntu wese duhuye tukaganira umuntu wese duhuye tukaganira urumva yanama nikoresha mbasha no kuganira nawe noneho n'abantu batandukanye umuntu wa duhuye tukaganira akamereza ibitekerezo agiye muha n'umuntu tukaganira nkamwumva nkagenda nkuyemo igitekerezo nkahura n'undi nawe tukaganira nkamwumva cyangwa se gutyo ni abantu benshi batandukanye dushobora guhura tukaganira nkagenda nkuramo ikintu icyo nkeneye hanyuma bya bintu nkabihuza nkabikuramo njyewe icyo nshaka ukabyara umusaruro sawa cyane yitwa Krenia akaba afitiye kampani ni ikora iby'ubwubatsi niba mukibikora neza ako kantu kitwa neza ngashyize entre parenthese niba mukibikora neza ugiye kuba contact ku bantu bakeneye gukoresha amapave sibyo cyangwa kwakunda abantu bakore nk'aba ngaba bubaka bariya bagiye uri umusaza ari umusaza wari uhagaze hano nyuma y'isi ugenda ukora ibintu by'ubwubatsi uyu nguyu wari uhagaze hano ubwo ngubwo urumva akeneye gukoresha aka kaburimbo kagiwe cita burashobora kugenda aka kaburimbo kagenda karombereza kakagerewe kandi cita ari kubaka yari kubaka nimero rero kiraro cy'ingurube kiraro cy'ingurube si bazakibakisha blocks ariko yacyubaka birashoboka nimero ni 0788024008 cyangwa bakanyandikira kuri Instagram yanjye no kuri Facebook aho kuri dusenge kreni yego kuri dusenge harya ndusenge gusa dusenge krenia ngiye ndashaka ko nditsuze ikiganiroza ko dusengera kubera ko witwa dusenge ni ukuri ndabasengera sibyo ubu twinjiye mu kiganiro rero murakoze mbere byari bya business kugira ngo abantu bakugane ese bajye bakugana sha barangana pe sawa cyane mwaka wawe utangiye ute nawe utangiye neza nta kibazo ntago nari ndwaye nta mu muryango wanjye nta muntu wari urwaye urumva nyine byari amashimwe
nicyo ngicyo gusa amafaranga yari yongereye wayamariye mu minsi mikuru reka mbaregere Kerenia bivuge oh yes Mm-hmm. Oya bivuge. Bivuge. Ubwo se ni ibiki katari kuno? Gahunda yanjye nayo mu minsi mikuru yapfuye. Eh sabe, wowe. Vigisha kuri? Biriya bintu rero mva kugira turaza kwivugira inyuma ya kamera. Banyarwanda bafana ba Kreni. Ndaza kwereka kuri byagenze. Nakwiciye gahunda pe. Ariko nyine nari nanaga. Uko utanzutse uko numvaga buriya nari expecting gako. Uri bunzanire nk'inkoko. Inyama. I was like, tujye tuya makuru y'ibicupuri. Kubera? Tujye tuyirekera makuru ifite abariyigumana. Ego. Cyangwa se tuya makuru y'ibicupuri. Ego. Je te nakugira nasiga yatuye. Shita yambwe yambeshye. Ntabwo yakubeshya kugije kuri. Ikanombese? Ego. Ubwo ni igicupuri. Oya? Oya ni iki? Ntiyakubeshye. Umwaka wawe utangiye neza, sinema biragenda nta kibazo. Twakoreye ikiganiro ubushize rero. Abantu baragikunda. Benshi cyane baragikunze. Byakweretse iki? Kera hari ibindi biganiro wakoraga hari n'ukuntu watekerezaga bitandukanye n'uko utekereza uyu munsi byakweretse iki byanyeretse ko maze kugira umuryango mugari cyangwa se abantu benshi cyane bashobora gukurikirana mu bintu nkora mu buzima bwa buri munsi nyine wenda kubashe kujya ahagaragara ikindi byanteyemo imbaraga ko hari wakubwiraga ngo courage kumvara nyine arabyishimiye n'iki nyine byanyeretse akazi yakaguha akazi hari ibintu byinshi byahinduye kuri njyewe ndetse no mu bitekerereze mbona yuko rero rugahura n'umuntu ugasanga n'umuntu uga ati kabisa babatu uyu muntu akakubwira ibintu byose wavuze kuva kuri kigano gitangira kugeza gisoje ako kana ko kaguteramo imbaraga kubona ko hari umuntu ushaka kugukurikira akakumva akagutega amatwi kandi akagira ikintu akura mu bintu wavuze cyangwa se ukagira wenda ikintu mu hari niho nabambwiraga ikigano cyawe cyadufashije cyiza niki nyine nje byarashimishije yego yego ujya wumva ikintu kubona amafaranga bivuna cyeka biravuna hanyuma rero wamara kugira gutya ukagira amafaranga menshi ugira cyangwa se make nkayo kuri wowe harije mbona ari menshi ariko ngutisha ese kubera icyo isi yihakana uzi ko iyo dukuri ibyiza bitugeraho okay amafaranga menshi sibyo ukubaka nk'inzu ukagura imodoka nziza se ukagura isaha nziza se cyari cyo cyose wagura cyiza cyawe nyine ubona gihenze cy'agaciro societe yakibona bati cyabagabo hano hanze batanga amafaranga cyane ubwo wabyakira utari nkawe bibayeho nkanje se ubwo ubibona ukuntu iyo hagize umugore runo nakokora ikintu kidasanzwe abantu ntago bahita babyemera ko ari wowe wagikoze ijana ku ijana kuba yagura imodoka nziza ya miliyoni ijana cyangwa mirongo itanu kuba yakubaka inzu kuba yakora ikintu kidasanzwe kuba abantu babyemera muri sosiyete ntago byoroha bikubayeho kwiyavunikira reaction yawe yabihe muri wowe cyangwa ku bantu ku muntu abivuze se ari wowe wayavunikiye ari njye wayavunikiye umuntu akabivuga nuko umureba ukavuga ati nawe imana izabaguhe barabuze abagabo reka aba bafite babaryamye none se ubwo muntu se wamukoreye cyose kumwumva ukamwihorera buriya ntago wabona umwanya wo kujya guterana n'umuntu wo kujya kuvugana n'umuntu udafitemo ubwenge cyangwa se ufite umwanya wo gupfusha ubusa ngira ngo ababivuga uko abibona uko abibona none se kuki bivuga kuki umugabo bikoze ntari ibi umugore yabikora ari ibintu bidasanzwe bikaba ikibazo nyine ni wa muntu nyine ufite imyumvire iciriritse cyane nta kuri gushobora kuba kurimo kuko ujya kubona ukabona umuntu akoze ikintu cyahatari kandi nta kazi afite nta kintu na kimwe akora umuntu ntago akagombye kubirebera muri rusange ngo wumve ko umuntu wese igize ikintu akora ariko hari umugabo runaka ufite mu kuboko cyangwa se hari ukundi kuntu byagenze wowe ugomba kuvuga ikintu ufitiye amakuru uhagazeho ukaba aribwo nyine wakivuga ubizi neza ko icyo kintu ariko byagenze hari ukuntu uba ufite amakuru yizewe pe uvuga uti ibi bintu ndabizi ariko kuvuga ikintu utakizi ukekeranya aho ngaho nawe uburi gukora sinzi ukuntu nabivuga ni ubwenge buke ariko kuki iyo mitekerereze hari ku bagore nta kizibiti gishobora kuba gihari muri sosiyete
ugenda abo bantu babivuga ashaka kuba ari nka bene wabo babikoze cyangwa bashiki babo cyangwa se bashiki babo ugasanga babifashe nka hari rusange kwate mushiki wanje yubatse mushiki wanje yubatse kandi ikwiye kubaga ati rero ugasanga bizi na runaka nawe abagabo bayimuhaye yego ni kize ni kizere yakuye kuba kuri bene wabo akumva ko nabandi bantu bose ari uko bigomba kugenda kandi ntago ariko bimeze kandi ubusanga cyo gihari ni gihusanga uwo muntu subwo si afite imyumvire iciriritse ibise wumva bitarema ikintu mu bakobwa cyuko buri mukobwa nkataka bayajya mu kazi agashakisha cyangwa saga hera kucya afite cyangwa agahera ku buzima arimo akuba ku buzima cyangwa kubaka ubukire abikoreye umukobwa agacika intege mu mutwe nawe akabaho ategereje kuzashaka umugabo umuha amafaranga muri sosiyete yacu ko ibyo kintu dushaka gutuma abakobwa birara ntibashake gukora kokeni imodoka nawe ari papa sava wayiguze amuhembye kuki ngiye ntashaka kuyingurira oya buri ikintu wakoreye sabe kirashimisha ugikoresha neza kandi biranagufasha bikwagura mu mutwe binakongerera agaciro rero nago ugomba kubaho utegereje akimuhana kazi imvura ihise ubugomba guhaguruka ubwa ugakora ugashishikara kuko umuntu yaguhaye cyane arakumenyera cyangwa se yaguhaye bigutwaye cyangwa akanagusuzugura ageze igihe gusa wabiwa ubundi sapfuye apfuye kubera cyose wowe utapfa azakere ni wagiye woroshye ubuzima umuntu ubona umuntu guhujya guha ujya guha undi kukubwira aramutse ageze habayeho nk'ikibazo gituma uwo muntu agapfa uwo muntu oya tureke none gupfa agira ikibazo gituma nyine hatabaho ko icyo kintu yakumenyereje ukomeza kukibona ibyo ni ibyago bisanzwe ibyo ni ibyago bisanzwe rwose abantu ndi ku motivating abo bantu babanebwe ibyo ni ibyago bisanzwe aratareka akomeza guhe oya ntabwo ari byo sabe umuntu abagomba guhaguruka agakora agakoresha ubwenge agakoresha kuko buriya umuntu wese mu buzima agira amahirwe umuntu wese mu buzima afite amahirwe ariko ikintu kimwe na kimwe ibintu bimwe na bimwe bibura ni ukugira ubwenge bwo gukoresha ya mahirwe ikintu umuntu akeneye ni ukugira ubwenge bwo gukoresha ya mahirwe wabonye uko abantu bafite uyu munsi Saba ashobora kuba ari umunyamakuru mwiza ukunzwe mu Rwanda ariko hakaba hari n'undi wundi wazana nanaka kurusha kubivuga neza cyane ariko kuko amahirwe atarayara ya Sabi Sabi yagize ayo mahirwe abasha no kugira gute no abasha no kugira ubwenge bwo gukoresha amahirwe afite rero naga umuntu agomba kwicara ngo yumve ko ibintu bizabikorerwa n'undi muntu ugomba kugira ubwenge nawe ugafungura umutwe wawe ugashakisha ikintu wowe ubwawe ku giti cyawe bivuga ngo iki kintu naragikoreye iki kintu naragiharaniye nawe ubwawe ukajya wicara ukikomanga ku gituza ukavuga uti kabisa kandi nibyo umaze kugeraho cyangwa ibyo uburyo umaze kwizererwa muri sosiyete uburyo utuntu twawe uri kubaka reka nk'itu tuntu simbigere binini urahita uhakana uburyo ibintu byawe uri kubaka cyangwa umaze kugeraho aho bihagaze nuko bimeze ni amahirwe cyangwa warabikoye warabiharaniye njyewe uri kubaka niba ari amahirwe uratubwira ukuntu umuntu avumbura amahirwe ye ngaho nyumvira sabe nibyo ndi ikintu ndi kuvuga urumva ugira amahirwe mu buzima uri kumva njyewe nka Crenia ntabwo ari njye mukini mwiza mu Rwanda ukina filme neza hari undi muntu utaragira amahirwe yo kubasha kugira ahantu ako agera nyine agakomanga nyine bigakunda hari undi muntu waza agakina kurusha uko nakina ahubwo ya mahirwe yawe kuba wayagira ukagira n'ubwenge bwo kumenya nyine uburyo wayakoresha uburyo wayashakira inzira bigakunduka akazamuka icyo nicyo nyine nicyo kiba kigoye njyewe rero hari amahirwe ari ukuba ufite amahirwe kuno ugashyiramo n'imbaraga ugapushinga ugashyiramo n'imbaraga zawe cyangwa ni amahirwe ni amahirwe avanze n'imbaraga ni amahirwe avanze none se abantu bashyiramo imbaraga ntibikunde ahaga bari amahirwe ubu kuva mu gitondo umuntu akaba yazindukiye ku ndege nizeye ko uhazi ku ndege kuri airline ku ndege sibyo umuntu akaba yazindukiye ku ndege gushaka akazi urumva yabyutse saa 10 ngo njyabona bazinduka cyane bariya yashyizemo imbaraga kandi yashyizemo imbaraga nta nuko atagize kazi ntabwo ari amahirwe ye nyine ntabwo ari amahirwe ye ayawe rero uyamenya gute sibyo kugira ngo uvuge uti iyi ndege rero ngomba kuyivaho aya si amahirwe yayo ni ukugerageza urumva ya mahirwe ukagerageza ukashakisha ahantu ariko ukayashakisha none se washakishije mu biki ko twumvise ibintu by'ubwubatsi gusa kugira ngo ube ku mahirwe yawe uretse ko wenda ari cyo umuntu ashaka kuvuga ariko uragerageza njyewe nakoze kuri station ya peteroli ino ya hano so peteradingi yo hepfo hano kuri ku maferuje gake ikiri itaraba esp ikiri nibyo se hano hepfo ahanga hajya ni hano hepfo hano so peterad
hakoze uko byara hano ni Sainte Famille do hano ni mu mugi so Petrade ni hano hepo eh ugo ni hano hepo ugo ni hano hepo nakoze kuri station warashakishije nakoze kuri station niga ni bana nkira ndagi nkiva muri kakazi urumva nakoze kuri ya chantier makomisi noneho irahagarara biba ngombwa ko bajya gukorera nyine hari ikintu murangiza chantier bakajya gukora andi masoko handi hantu imusanze ari cyangwa bakimukira kure ku bindi bitaro twari bitaro twa tugiye kubaka ikatonde bya katonde Perezida yemereye abaturage ba noneho mu gihe bitaratangira mbona hazatwara igihe kinini cyane ndavuga okay nago nakwicara ngo ntegereze icyo gihe bazatangira kamishakisha aya hamagara umuntu ahubwira bimeze bite wanshakiye akazi niki ewe ukoresha ka telefone wamfashe urumva nuwugeje guhura nawe ukamubwira ndashaka akazi nyine ukagerageza ku buryo umuntu wese ubasha kumubaza ukamuganiriza niki umu hari umuntu umwe rero umushuti wanje njye ko yitwa Fauzi ni inshuti yanje niwe muri famiye niyo wandangiye hano kuri Sopetrade kuri station atarika ahantu rero arambwira ati hari ahantu nabonye akazi aho usubura gakora ndavuga ati cyane kwa yarazaho nakoraga mbere yumva ko nyine wenda nta kwera umushahara imishahara yari itandukanye kuri station ntago bahembwa pe abari make ni make cyane kera rero ngiye numvaga kera ntarabona akazi nakoze nigeze mbona bo se nabonye akazi bavuga ko nabonye akazi ra byatangiye nimenyereza kugera igihe hindutse ikintu nakwita akazi ariko bitarakazi se waba umuntu aguha nk'ikarita ya bitanu ya internet kera internet ntiyahendaga yagura nka bitanu ku kwezi ukavuga ko ari akazi se yari nka gutyo numva ko umuntu ukora kuri station yari umukire kuko nabona ko afite amafaranga menshi yewe aho afite amafaranga ati kataraya urumva kuyaba urumva nakoraga narahakoraga nka zikabuga nabyo kugira ngo mpagire saa 12 mu kadomo kwa hari imi hari ukuntu mubanza ukajya kuri pompe yawe ugakoreba imibare irimo ukareba ibyo ugiye gusiga mbese kugira washe kubibara neza nkazinduka saa nageraga hano kuri station kanategaga bisi Wajya ka Sopetrade saa 11? Saa 12. Saa 12. Eh, kuruvuga ngo nabaga ndi umuntu wa mbere bisi ya mbere haguruka. Saa 12 wabaga bavuye kabuga ku buryo saa 12 ubageze Sopetrade. Saa 12 mba nageze Sopetrade. Kuyo wakererwaga byabaga ari ibibazo. Igitotse se. Igitotse kuko abantu benshi basubizwa inyuma. Buri hari abantu benshi badatera imbere. Kubera ikintu kitwa ishuka na kuvure. Eh cyane. Saa 11 reveil ikavuga. Nanjye nagakuragaho nkumva. Ashatse none akavura kaguye. Ugomba kujya muri gare ukajya gutega bisi ukaza ukagera hano Sopetrade ukinjira mu kambara imyenda yawe y'akazi ingofero inkweto eh noneho iyi station yagiraga igikabyo wahagararaga ku muhanda urumva mwahagararaga ku murongo mwese imbere uri modoka iza muyireba muyiyobora aho igomba kujya murebera amavuta umuhanagurira ibi umurebera ibintu byose kabisa ku buryo bireba ushara abakire benshi banyweshereje muri Kigali cyane benshi kandi ahantu isi bera mbi Tiso gasanga muri abo bakire wanyweshereje ubu ngubu n'ababarakene. Oya. Cyangwa barakize cyane. Ee bibaho. Eh nabyo byashoboka ubuzima ni gatebe gatoki. Ubuzima ni gatebe gatoki kabisa. Mhm. Urumva rero station nayikozeho ukwezi. Ariko nza kuyikoraho ntabwo nyine urumva ariko akunda ugerageza amahirwe ati gundi hari aho mu gihe hari wagerageza nka chance itaratangira hari aho sinagerageza. Ariko mu byukuri umusha ntaga amafaranga yaho ari yo cyo kintu rebaho. Wowe uburi kugerageza ndimo urumva na ahantu mu mugi hahurira abantu benshi ushaka kubahora n'umuntu wakugeza ku yandi mahirwe ya ushaka noneho nahakoze igihe kingana n'ukwezi ndi gukora kuri station umva ukuntu nagiraga courage nkakora nkashyira imbaraga nkiruka nkayebera umuntu amavuta nkafungura ibintu byose nkatanga service nziza kabisa nkagerageza nibazaga impamvu wabonye permike simbyumva ziko kireni yabonye permi kuri ubona kitari mu musaza yabonye permi nyuma yawe naje gukora kuri station ufite permi Ndekada? Nabonye permi 2025. Ko washakishaga cyane se? Nyine ni kwa kumwe. 2025 yari wabonye permi de conduire. Njye nizi modoka niga muri secondaire. Wateganyaga kuzayigura se cyangwa warapfuye kujya kwiga gusa? Urumva ndangije ndagenda ndakora nkakora ukwezi ariko noneho hakaza abantu benshi haza umuntu rero areba ukuntu ndi gukora araza ubwa mbere arahanywera yakunda no kuhakoresha imodoka yari afite n'igaraje. Arahakoresha ubwambe ah abantu ku nkora nkirama kagufu niruka nka iki yarongera agarutse nabwo akajya abaza hari umukanisha wabagaye twa ari amwaka nimero ahubwo ati uri aho umwana umwumvugishirize hari kandi ngo yari na gatoya nari gato cyane umuyaga warazaga bakakujyana mu nzu baranyaruraga aba ati uri wa mwana hari proje dufite yo kuzenguruka mu ntara nyine sinzi ibintu bakoraga kuzenguruka mu ntara
tukagenda twamubaza tukumva ko byakunda tukamukoresha mwaka nimero arangije arahamagara ambwira nitwa runaka sago ndi umuvuga izina nitwa runaka twahuye kuri station nabo ikintu ukora dufite project iki hari ahantu nyine uzaze nabandi ahantu kimironko tuzahurira tuganire twumve ko byakunda turahura dusanga no kujya gukora ntuze ama research kuri telecommunication mu ntara zitandukanye mu ntara urumva iburasirazuba iburengerazuba amajyepfo amajyaruguru mu mujyi wa Kigali buri ntara rero bohorezagamo abantu batanu ngiye banyohereza mu majyepfo cyangugurusa ubutare cyangugu gutyo kumanuka mwirirwa kuri Firide tubaza abantu iki mbese ibintu byinshi nyine dushaka amakuru atandukanye baduhembaga amafaranga agera mu bihumbi hafi arenga 50 ku munsi ibihumbi 50 ku munsi n'uyu munsi ko nahita nkajya mose kari hehe ako kazi transport bakwishyura hoteli bakwishyura utuntu twose urumva rero naza kuza kuri iyo station ayo mahirwe yanjye yo gukorera muri iyo kampani icyo gihe ndabyibuka kwari noneho baje no kujya kuvuga ngo turakora ku bibuga by'indege bitandukanye haba ari kujya muri Australia haba ari kujya mu bihugu bitandukanye n'abagomba gukora i Kigali icyo gihe sinzi njye hari akantu kitambitsemo nyine kanjye bwite katumye nyine ntajyana nabo muri Australia niho nagomba kujya oya nanga yo gutoroka byari brag rat birangira nyine ntabashije njyewe ntago nagiye kubera impamvu zanjye bwite zihariye na wenda nta ntashaka kuvuga cyo gihe rero sinagenda ariko abandi bagenzi banjye ndatekereza baragiye urumva rero ntago numva nagiye kuri cyo gihe wari ukiyakurikira ndi kuyakurikira ndi kuyashakisha kuko ndabyibuka ko njye nabaye na MC mu bukwe ndagenda ariko Karenia none n'ubwo twibyeneye Krek. Hari uko nayoboye? Hari uko nayoboye? Ako nago ngiye nyine. Wayoboye uko? Nago yakubishobora nyine. Ujya kwa musinga ubuko. Ngiye numu MC witwa Imena Gitero. Reka da. Bakoraga kuri Flash. Flash TV. Imena Gitero uramuzi? Ndamuzi. Umunyamakuru. Yakoraga kuri Flash, akora no kuri radio. Noneho ngiye kujya tumenyane nagiye gusaba akazi kuri Flash. Kera. Kwitangazamakuru se? Eh. Akushawari ya Vanti. Ntaraba ntarajya no muri Papa Savu ntazi nawo bica njya kuri Flash sinzi uko naganiye n'umuntu n'iki ntajya kuri Flash gusaba akazi mpahura n'Imena Gitero turaganira njye bamenya yakoragayo bamenya yakoraga yari umutubuzi Asiya nawe yakoze Asiya Mutoni se reka ahubwo ariyo Asiya nawe yarahakoze Asiya yakozeyo ndumva yarahakoze nyamara hariya niwe wakoragayo hariya wuhe hariya kuru Aya kuri umwe. Oya Soreya yarahakoze. Soreya ahubwo. Soreya yarahakoze. Noneho ndangije ngendayo. Baranyakira ndabwira barambaza n'iki nugambira ngiza mu televiziyo ikorera. Baranga barambaza menyana n'Imena Gitero turaganira tubi inshuti gutyo tuganira bisanzwe ambwira ibyo akora urumva nkora kuri sitasiyo. Nza gukora no kuri sitasiyo. Nari nziranye n'Imena Gitero. Urumva nyine twahise tumenyana nkajya noneho cyo gyamereza ambwira ati rero ndabwira ndashaka nanjye ibyo bintu byanyu nagiye ahanirwa amagana mbona umukobwa uri kuyobora ubukwe neza kera mbona biraryoshye mbona ni byiza kandi numva ko bifite amafaranga urumva ndaye nabata ibintu ngiye kuki ntabikora kwete ko kuyobora ubukwe kuki ngiye ntabyiga birori kuyobora ibirori kuyobora ibirori bitandukanye ko bakwishyura atari ubuntu kuki ngiye ntabyiga nsaba imena ahita avuga ati kuyobora ubukwe ngiye wazambara ukamfasha nanjye nkajya twadukora twakoranye ubukwe nka bune uyobora ubukwe akavuga akagiye nayo ngasigara mvuga ugasigara nawe ikibuga wakifashe nayo nagifashe hari ubukwe nka bunga twayoboye hano kimihurura ubukwe bune ndumva aribwo nayoboranye n'Imena Gitero kumva aramfasha nawe urumva niwe waguhembaga ni banyiruka niwe wampembaga we yarapatanaga tukagenda urumva tukavuga kamereza umwana nanjye nabaga afite mikro nkambara neza gakote amafaranga akaba yavuye hese yo kwiyitaho kandi rese sinahembwaga urumva nakoraga kuri sitasiyo icyo gihe nyobora n'ubukwe njya mu bintu by'ubukwe nakoraga kuri sitasiyo weekend kwa gatandatu njya kuyobora ubukwe mu yindi minsi nkakora kuri sitasiyo kumva oya tubwire story yo kuri Flash akazi barakaguhaye nago bakamba bagushyize ku kagari nago bakamaye nasanze nyine bidakunda nta mwanya wari urimo batitahire ariko urumva byari kugira ngo umenyane na Moses nyine iwo Imena Gitero hanyuma Moses nawe amfashe kugira gute kujya kuyobora ubwo bukwe nyine anyigisha ko yanyandikiye script y'ukuntu ibintu bigenda ku muntu atangira avuga ukuntu ibintu biba bimeze n'iki nayo nyine byose agenda nyine
ndagenda ndarambika ndagenda mbisoma nkajya ndenga nkajya nihagurutsa niko mukajya wikoresha wikoresha nyito uko ndi mu cyumba nakingaga icyumba ubundi nkayobora ubukwe bwa ayobora ubukwe uti bashitsi beza rero bira ibintu bacu tukavuga mbaromba ro gutubuza urumva ntago wabishatse ntago byakunanira ntago ari ibintu giye mbishatse kitarambwe atari ko wazayoboyeka nabwira nti eh rero nge nayoboye ubukwe urumva nkora kuri station ubwo se kwari gukurikira amahirwe yawe umuntu usamenya ryari ko aho ageze kavuga kuti aho kwa ko nimo ni massage munakomaze kavuga kuti aho muri kine ibyo bintu byose nyine biragerageza urabigerageza haraho ukabona nyine n'urugero ubwo se ko ntari kubuyobora nuko nabonye bitakunda ntagara amahirwe yanjye ndabireka urumva njya kuri station ndahakora mbona nabwo nabwo ndahava ntagara amahirwe yanjye nyine ndabireka ari wahakoze biramuhira n'uyu munsi akaba gihari bikaba byaramuhiriye akaba ameze neza rwose mu kazi none se Crane icyo ngewe ntumva ni nayo mpamvu nabikubajije niki kigusunika gituma ukora cyane ikintu ki muri kamere abantu benshi bigitsina gore hari gihe bafite potential ariko ntibemere yuko ubushobozi bifitemo bukora kugira ngo bagere ku nzozi zabo ugasanga umuntu nyine yarangije secondaire mu mutwe ahise yishyiramo ngo akazi karabuze ntibishoboka deja bivuze ari mu rugo aryamye ntiyagerageje amahirwe nta muntu yageze ahamagara nta kazi yatangiye kaba agaciriritse cyangwa gakomeye ngo arebe ko bishoboka nta hantu namwe yigeze ave mu rugo ave muri box arimo ajya ahantu gusaba akazi haba kuri chance yangu cyo batangiye haba kuri station ahantu hari hose haba mu bapineri ahari hose n'urugero kajya mu bapineri n'umukobwa avuga ati ngiye ndashaka kujya ngufata ipine ukayishyiramo ikiraka cyane ujyuma ijana ku ipine niba umuntu akoze amapine icumi se ari buguhe igihumbi ku munsi n'urugero umuntu ashaka kugukunda agahita avuga ati oke nguhaye akazi ukava kuri ako ukazamuka ukajya muri resitora ukavamo ukajya muri hoteli ntabwo numva ikintu kigosonika gituma ukora cyane ikintu gituma nkora cyane mpora mbikubwira ni uko njyewe bwanjye hari icyo nshaka kandi icyo nshaka icyo kintu nshaka mu mutima wanjye ndabizi neza yuko kugira ngo nkigereho ninjye nyine ubwanjye ngomba kubigiramo uruhare nta wundi muntu wo handi hantu uzaturuka hanze ngo azavuge ngo iki kintu mbese bigenze gutya ninjye uzagiharanira ninjye uzagikorera kuko baravuga ngo icyo ushaka nyine uragiharanira ikintu ushaka cyose uragiharanira kubera ko rero nyine hari ikintu hari inzozi ngiye mfite ku giti cyanjye hari ibyo nifuza kugeraho hari uwo nifuza kuba we benshi baragerageza buri wese afite inzozi ze buri wese afite ibyo ashaka kugeraho afite imipango ye urumva ariko nyine buri wese agira n'uburyo nyine agerageza kujya gukomanga kuri bya bintu byiwe avuga ati ndabikoraho gute nago ibintu byawe bizaza gusanga mu gitanda uryamye ngo bizewe kugira ngo ndaje ngo waranshakaga ngo none nkunda kwitaba amahirwe yawe gusanga mu buriri ngo avuga ati yewe Crane naje amahirwe yawe ujya kuyashaka ukayashakira ahantu hatandukanye ugeze igihe nyine ukabona birakunze ukabigeraho nyine bigashoboka kabisa nawe ukagira ukivi kabuga ukavuye saa 11 na bisi uje hano mu kazi kuri station nabwo iyi mitekerezo wari uyifite cyangwa byagiye bikura uko kuva kera sinakubwiye akazi natangiye kora niga muri secondaire kandi ko kuri chance yese kuva kera kandi kuri chance yari igihe umuntu ashaka no kugakora kugira ngo yibonere amandazi oya nje nta amandazi cyangwa ko ntajyaga nanayagura amandazi cyangwa unywa amata mu gihe batetse nka kawunga oya ntabwo zari izo mpamvu kuko ayo mafaranga yo papa yarayampaga agiye ku ishuri mwari abakiresha oya ntabwo twari abakire papa wanjye yarigomwaga nyine akunda gushimisha abana be icyo afite arakiguha niyo yaba igiceri cy'ijana ariko ntaribi ukagenda nyine niyo cyaba igiceri niba yaba desa niyo yaba ngaha ariko ntugende gutyo ayo ntabwo navuga ngo niyo nari ngiye gushaka hari ukuntu umuntu akora cyane bitewe n'uko afite ubwoba bw'ahahise akavuga ati si nkeneye kuzongera kurunguruka inyuma hanjye hahise nkeneye kujya mu byiza gusa kuko ni nabyo uba watangiye kugeramo hari ikintu cyaguteye ubwoba mu hahise hawe ku buryo uvuga uti ngomba gukurikira inzozi zanjye mpaka nta n'ikintu kigomba kunesha umurongo ikintu cyaneye ubwoba mu hahise hawe ukavuga uti shahu hahise hanjye sinkeneye kongera kukurungurukayo reka nkubwire sabe byanze bikunze urumva ntabwo tuba twaravukiye mu miryango imeze neza y'abakire cyangwa se ariko gukora ntabwo byakagombye kuva wenda kuvuga ngo ni ikintu kiguteye ubwoba umuntu wese ushaka kugira ikintu
kugira iterambere mu buzima bwe cyangwa gutekereza nyine ejo hazaza yashobora gutekereza umuryango we n'iki umuntu wese yagomba gutekereza nyine ikintu cyatuma agera kuri ibyo binashaka rero ntago nyine urumva ntago twavukiye mu miryango wenda yabakire ngo tuvuge ngo papa wanjye barebye nkagurika bavuga ati shaka rene yana wumva bakire ngo ndajya ku ngo ndajya gukora muri company ya papa ngo ndajya gukora ngo nzabara amafaranga ya mama oya urumva hari aho ugera ukavuga uti nanjye byanze bikunze mama wanjye yaragerageje na papa wanjye yaragerageza aho bagereje barakoze nanjye ndumva hari ikintu nifuza kubafasha cyangwa se nanjye nkagira icyo nzimara cyangwa se n'umuryango uzankomokaho ukazabumeze neza masazuro y'ababyeyi banjye nanjye ubwanjye hakazaba wenda hari ikintu hari akantu kahindutseho ariko ni ikintu ntago wenda biterwa ntago waterwa ubwoba no kuvuga ngo ubuzima cyangwa wabayemo cyangwa ibiki oya umuntu wese ubundi muri kamere muntu yakagombye kugiramo akantu ko kumva nyine afite umuhate wo gukora kugira ngo ugere ku kintu runaka kuko sabe uyu munsi aba muri etage uri kumva ariko n'uyu munsi aracyakora ntago yaryamye kandi afite ubuzima bwiza kubera iki kuko wifitemo ikintu hari ikindi kintu nyine hari ukuntu wiyumva hari ikintu wowe wumva ushaka nyine kubaka kiri muri wowe ariyo mpamvu udashobora kuryama ngo ugere kakaguru kandi buri muntu wese rero aba afite ikintu kimusunika hari igihe kigera ukabona abantu uburyo bihebye cyangwa bari desperate bihebye nk'urungano rwawe cyangwa bari munsi yawe bamaze se bimeze bite ishaka akazi karabuze ariko wabireba ugasanga ari ugasanga nibyo ukabona akazi karabuze ariko wowe ibivuze gutya ariko wabuga n'umuntu wawe yumva hari ahantu hari amahirwe arahari kwibaza se kuki abo bantu baba bavuga ngo akazi karabuze kuki batajyayo kuki batagerageza nyine umuntu mu buryo ubwo ari bwo bwose mu bushobozi ubwo ari bwo bwose ufite cyangwa se mu bushobozi buboneka ugerageza amahirwe yawe ariko nibura hagira ikintu kimwe winjiza mu buzima bwawe bigenda bite ugerageze hariho abantu hari abantu bavuga bati sha byaranze urumva nta kazi ubukene bla bla ahora complaininga gusa kandi yararangije secondaire cyangwa kaminuza na kaminuza ni benshi badafite ikintu bakora kandi hari utuntu twinshi hano hanze two gushakishirizamo hari abantu bashaka ubuzima bworoshye cyangwa se badashaka gukoresha imitwe twe yabo nyine badashaka kuyikoresha nyine ngo ugerageze cyangwa akaba ari umuntu uri aho ngaho umwibone uri aho udashaka gukora udashaka nyine gutinyuka ngo akore akumva ko wenda undi muntu uzaza kumukemurira ibibazo cyangwa se wenda bizikora urumva ariko ibyo ni ikibazo gikomeye kuko buriya ahantu hose n'aha ngaha kuri galaxy hari akazi wabishatse aha ngaha wahaza ukahabona akazi ikintu cya mbere ni uko ikintu ubundi nta nubwo ari ngombwa ko ikintu cyose ugiyemo ugomba gusaba umushahara ubundi ahantu bipfira ni uko uhita uvuga ngo nkeneye ko munyishyura umuntu uramubwira ngo ndashaka kukurangira akaraka kandi urabizi ko ari umushomeri nta n'akazi afite warangiza wambwa ko ugiye kumurangira akaraka bavuga ngo se ngo bazampemba ngahe utaranamenyekira utaranabeshyuye cyangwa niko bigenda ubwira umujyi ati ndashaka kurangira akazi ngo bazampemba ngahe ukanayamubwira agahita akubwira ah kari make se kandi nta nayo makeya ntago afite hari kuyakura uri kumva kandi wenda akazi wari ugiye kumurangira ari kugenda agahuriramo n'andi mahirwe amufasha kubona n'akandi kazi runaka ubundi akazi kawe akari ko kose nushaka kupakupa bino byatsi ugakoze neza kaguhereza amahirwe yo kubona kandi kuko uyu muntu uranga ushobora kumukorera akazi neza akishima akaguhereza n'undi gutyo kugeza kuri rwa rwego noneho uba uri umuntu ushobora gukora jaride ukabikora wabigize umwuga ukagenda ukanabyiga ukavuga uti noneho umuntu w'umukire yubatse inzu ye akeneye ko ahantu bahakora bahashyira jaride nziza reka ngende noneho ngiye mpapatane nzane umuntu wenda ubizi kundusha hanyuma dufatanye dukore mbone mu mafaranga makeya kandi waratangiye kupakupa bino byatsi upfuramo kubera ko akazi kawe ko gupfura ibyatsi wagakoze neza ukakanoza biguhesha amahirwe yo kubona ka kandi karenze bikakugeza yako iyo ufite inzozi ufite plan nyine ufite ikintu umutwe wawe ushaka sibyo ushobora no kujya na hariya urugero umuntu afite iduka rye ukagenda ukajya umuzanira abakiriya iduka ukarigira iryawe da ukarigabana bikarangira abantu bati akorera mu mujyi akora ibiki zaracuruza acuruza heza birangira nawe ugize rya duka ryawe kumva ugatangira ukora utuntu duto duto ukagerageza utuntu twose akantu ntugire ikintu usubiza inyuma mu gihe utaragira ikintu ufatisha uvuge ngo iki kintu uragifatishije ni icyanjye ngo uvuge ngo ngiye kukizirikaho nta kintu uba ugomba gusubiza inyuma cyaguhereza amafaranga yo kugira ngo icyo ari cyo cyose uba ugomba kugikora akenshi iyo abadamu mwakoreye amafaranga rero cyangwa se ukaba ufite umuntu uyaguha cyangwa se ugize umugisha ukajya mu muryango
abarimo amafaranga akenshi amafaranga muyatakaza kubwiza no kwiyitaho kreni aye ayatakaza mu biki aya spending mu biki simbyite kuyatakaza donc uyakoresha mu biki ya yandi nyina bavuga ngo nabuze sakoshi nabuze uduki twatuntu tuba tudakenewe cyane Hari utuntu tudakenewe cyane umuntu aramutse atadufite mu buzima ntacyo yahomba ni urugero kuba wagura nk'ako ka necklace ukakagura nk'ibihumbi 20 by'amadolari sinumva impamvu yacu ubu ari agapirate ntawabimenye ari aka original nabwo ntabwo agiye ndi bubimenye uretse wowe kuba uzi neza ko ari aka original wowe ni ibiki utakazamo amafaranga abintu nakazamo amafaranga urumva nyine nanjye nkanjye nka Crane ya nk'umuntu nanjye ntabwo nabura kugura urwo rukweto ariko kweterega nubyiri ni ntabwo nabura urwo rukweto ariko iyo mbonye amafaranga urugero niba mbonye ibihumbi 20 muri aka kanya mbonye oya by'amanyarwanda by'amadolari by'amapi by'amanyarwanda ayo mafaranga 20 ntabwo ushobora guhita nyafata ngo yose nyakoreshe imite nyapanya vanga ya mafaranga 20 ndayabonye ngo none ngo ngiye kwegura inkweto ngo cyangwa nyagure ngo imyenda oya fata amafaranga 100 n'urugero iyo mbona ngiye ndi buyapfushe ubusa nafashe konte hari konte nafashe nyibuza na telefone na mobile money na mobile money vanga mfata amafaranga niba ari 20 mbonye hafata 15 nkashyira kuri konti mu buryo bwihuse uburyo akukanye ntaranarengaho ngaho uri kumva kugira ngo atagira n'unjijisha nkaba nayakoresha mu bintu bitari ngombwa nkayafata nkashyira kuri konti hanyuma nkasigarana 5000 iyo 5 bisigaranye kuri mobile money ariyo nsigaranyeho yonyine ngira ubwoba nyine bigatuma nyine nkora wongera ugashaka ngira nkashaka ndi yandi nashyize kuri konti ntago nyabara utwo dufaranga ugenda ushyiraho hari igihe tugwira ukagenda ukahari nka uri kubona turi mu mujyi wa Kigali ibanza byo mu mujyi wa Kigali birahenda ariko hari no mu nkengero kandi niyo uvuye mu nkengero mu biturage ahantu mu giturage ubusanga umuturage afitiye akabanza ke ariko kaba ari akarima bitangira ari akarima ari akarima kangana nk'aha ngaha ariko nta kintu cyanavamo ariko iyo wareba ugasanga ari nk'ikintu cyavamo cyangwa ugasanga wenda ahantu hazagira hameze neza hari n'igihe ushobora kuhagura umunsi aya ngaya ejo bakakongeraho niyo yaba 200 utwo dufaranga hari igihe tugwiruka ari nka 700 cyangwa 600 600 cyane uswe ni bya 500 hari igihe ukibona eh ari akarima nyine umuntu avuga ataka akarima akarima kanjye rwose akavata ingenda gukatira mu gatera metero kagenda ukaka kitakaza gatera metero kakatera intambwe kitakagira gatera metero ka karimo kagura 500 cyangwa 400 ukakamurekera ngo tuvuga hinga mu kicyo bugahinga bukihingira nta kibazo imibyare harimo guhinga agashiramo iyo mibyare n'icyo agashiramo niyo nibyo niyo myumbati ibyo ashaka akahakurebera icyo gihe hari gihe haza umuntu w'inkonkobotse akavuga ati aka kantu ntago nago gusanga akunguye usanga nka miliyoni aguye nka miliyoni igice ya mafaranga iyo uza kuba warayapfushije ubusa ntago ari kuba ukiyafite ariko kuko ufite ahantu wayashyize runaka aza nyine na amafaranga yunguka ariko ushobora kuba ufite 500 wumva ko 500 subi nayo amaze iki ugahita ugenda ukajya muri shike ukagura imyenda y'ibihumbi 500 ugataha igikapu cyuzuye igikapu zo kujya kuzura kuba mu kanzu ya 200 na 400 hari n'ikanzu ya miliyoni banyeretse muri shike miliyoni ikanzimwe yego ariko ayo mafaranga nuyagura tuvuge wenda uwo mwenda urawuguze nta wenda ntago ibyo kwambara urabifite ntago byihutirwa ukabanza urakagura kakabishyira hariya ejo wundi ukagura kandi ukagashyira hariya ka 600 ukagura ka miliyoni ukagashyira hariya tukaba nkatungaye ibitekerezo ntago ariya buri wese Crane iyo ugiye kutugurisha sabi ubu ari umukobwa uri kuvuga ati uyu mukobwa bitebye ari mu biki yakumva yarambiwe ati ngiye ubu ngubu ndi gutekereza uburyo najya gukora sajari uyu muntu urambangamiye ugata uyu munwa ngomba kuwuhengura urawuhenguza iki se ibihumbi 5 by'amadolari cyangwa 10 ibihumbi 5 by'amadolari ayafite se nyine ni nka gutya bagiye abika akavuga ati ariko sha yega burya niyo ufite amafaranga uba ugomba kwinezeza moda mwese ko aba yafite reka yinezeza yafite ko tujya winezeza ndetse ubye ariko nuko adushoka nuko ndetse njye sininezeza njye sininezeza nibyo ariko ni ukuri nibyo niba ufite ibihumbi byawe 500 nyarukira rwa 500 cyangwa ugiye uguremo karimo ujye ku muyumbu pana ku muyumbu hano hafi hari ahantu haba ari hirya uri kumva ugiye uguremo karimo kawe ejo hazaza umuntu nawe ufite icyo gitekerezo azanye yarenze ku yawe nawe akagure gutyo kugeza igihe nunashaka ugende niba bahemera kuhubaka unashyiremo nushaka gushyiremo ikiraro cy'ingurube cyangwa cy'ihene ejo haba hagize agaciro nuvuga ngo niba nahaguze nta kiraro cy'ingurube kirimo cyangwa cy'inka
cyangwa cy'inkwa umuntu arabona akavuga ati cyuko ahantu iyo kirimo umuntu ahita hahongerera gaciro kuburyo umuntu azaya agasanga arimo nk'ibati gusa niyo yababiri ya amafaranga yawe yongeraho ukayafata ukayakoresha none ugarumva bayiyongereye ashobora kugukorera n'ikintu ukagura niyo wagura n'ahandi gutyo gutyo yageze igihe akakuviramo ikintu ukaba yayafata none ukayakoresha ikindi kintu cyadanje bidatunguranye bidatinze kirene yatuzamubona mu bantu batunze miliyari nyinshi biragoye hano mu rugo biragoye ariko birashoboka biragoye nibyo sibyo ariko oya birashoboka ugihumeye kumwuka birashoboka none se kuki bise wivuga ngo eh akunime oya uvuze ngo ejo bundi se rya uvuze vuba nimwe bavuze ngo ejo kabanza gashobora kunguka naga ejo mu gitondo sibyo hari gihe ejo hi imyaka ibiri iri imbere sibyo se niko bigenda kirene ngiye mbona usiga bitekereza cyane birenze sinzi ukuntu byagenze oya nibisanzwe kera ntago ariko byari bimeze ntago twaganiraga kereze ko wabaga wisekera papa sava sibyo ntago twaganiraga cyane sabe ntago twaganiraga cyane se hari umunsi tutahuraga ariko nyine twabaga urumva habaga harimo taganira nyine cyane sabe ari bize hariya nawe urango uri kumureba icya mustari none se ukiza muri sinema kuki utakora gutuntu ngutungu dukanga ndiba tushaga amafaranga natuguru natukoraga nafite ifamu y'inguru ugize mvamo inguru be ariko bae numbira ko mushara wa mbere wa papa sava wuguzemo inguru ni nkoko n'inkwavu reka nuvuga ngo waje muri sinema gahunda ari uko buri faranga ubonye ngomba kugira ikintu ndishyiramo hari ibintu uba ukeneye ariko bitihutirwa hari umuntu atangiye business ya bujeri niba ari y'ingurube ngo atangirane ifoto y'ingurube oya ariko nabyo birashoboka ushobora kuba ubifite ntabwo bishoboka ariko nibo katubeshya ariko sabuze uko se ese ingurube igura angahe ingurube icyana cy'ingurube kigura angahe ese bakita icyana cy'ingurube cyangwa ni ikibwana ikibwana ntabwo ari ngombwa ngo utangire ngo ugure ikigurube ngo kibi ngo kigure ibihumbi ngo 200 oya ushobora gutangira uguriza icya 30 usa 30 hari umuntu 30 umuntu yakibona 30 wakibona kiba ari icyana ariko urakirera ukakimegira neza ukakirera iyo mu baracyorora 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 iyo ngiyo ukijyana ahantu hari abantu hari baba bafite ibintu bipfuza hazagasanze inyuma hirya gatoya ibintu biryo bivuzo vuzo hari abantu mu cyaro baba bafite ibyo bintu urumva bakakigabura kikashisha kikabyibuha iyo kigiye kubwagura bagura ibibwana 12 kimwe n'ubundi baguha 30 kimwe n'ubundi baguha oya hari n'igihe bigurisha bikuzeho gato kimwe kakigurisha nka 60 60 icumi bigahita bijya muri 600 kimwe ikibwana kigurube kibwagura ibyana 12 abatazirya mwihangane ntabwo arimwe ngo turi kubwira turi kubwira abantu abatazirya ntabwo bemerewe kuzikoramo business umuntu utazirya azorora ndabazi nibyo se hari shehe ufite ingurube none se ubwamenya gute ko ziryoshye ku bugeze kundisha abantu oya ni ahantu amenya ko ziryoshye ni mu mafaranga nyine tuvuga uti ngewe nk'uko uyu ufite igiti cya voka uravuga uti ngewe iyi voka voka zanjye ni imitsima sha byihore warariye oya izi ngurube bavuga uti izi ngurube ubu umuntu akakumvira aya sha byihore ariko zantu byumvira ko biryoshye se amafaranga yaje urumva yagurishije nk'ikibwana yagurishije nk'ibibwana nka 600 cyangwa 10 bakamuha 100,000 angahe akishyura abana minerivari bya byamucanze cyangwa se akakoramo n'ikindi kintu ahita abona ko nyine ingurube ziryoha uzi kwitaza muri sinema bitari kuba bigeze hano none se niba amafaranga ya sinema ariyo watangijemo iby'ingurube oya ntabwo ariyo umushahara wa mbere wa papa sava wuguzemo iki umushahara wa mbere wa papa sava so wahereye umusore wa mbere wa papa sava kigupesa nayaguzemo ibintu nyine biraho nta kagurube subwo ntabwo yari kuvamo ingurube ibaze uwa mbere nari umufigira reka nari umufigira nyine nanyuzemo gutya none ubu ngubu nyine nawe urabyumva urakubita ariko ushobora kureba gukinisha ase kirene ibintu ukina muri sinema ntabwo abantu bamwe bajya babikuramo muri sosiyete oya ko gutyaye cyane udashobora kuzanaho imikino cyangwa se ushobora kukugwira neza ushobora kugwa neza
Oya nago baje babifata nyine arabifata gutyo hari nabandi batabifata gutyo bitewe n'imyumvire y'umuntu nyine abantu batekereza bitandukanye. Urumva ko ushobora kumfata wenda bitewe n'uko warebye filime ntago ariko nundi yamfata nyine abantu batekereza ibintu bitandukanye mu buryo butandukanye. Nise ngenzi ko twahuraga nawe kera tukagira ubwoba. Nawe se? Nange ntago nabyina ntago namwizeraga. Nange sinamwizeraga ntakubeshya. Oya hari umuntu ubona atari byahatari. Ubona nta kibazo. Kuburyo abantu bavuga ati yo uritonda maze yo iyo muhuye iyo duhuye n'abantu bajya bambwira ngo nditonda cyane are we n'ukuri uduhane twawe umuntu arakubona byonyine kuba yasadura mukobwa nyine yo kikubona ahita avuga ati kabanza kanagutinya kanagukwepamo hari n'uza gahita guhobera akagufata ndagukunda n'iki hari uhita kubwira mwamara na kayaba ati siko witonda cyane sawa cyane tugiye gusoreza ku nama uha benshi badukurikiye badafite akazi ariko bakaba bafite ahantu bari akaba bafite ahantu aba byari byose abantu benshi bafite ahantu baba swat iwanyu cyangwa ku muvandimwe cyangwa ku muntu ugucumbikiye ariko akaba afite ubumenyi afite diplome ya secondaire cyangwa ya kaminuza ariko sha ntago bivamo pe akaba akeneye ko crane nawe wanyuze mu nzira zitandukanye ushakije sibyo Shano usanga hari inshuro nyinshi wabwiriwe kandi ukorera umushahara. Cyane. Sangara kuri station ni warahembwe nka 30. Nta 30 50 baduhembaga 50 kandi ukanayategamo. Watezemo ukaryamo ntibyavamo. Bivuze ngo wabwiriwe ke. Narabwirirwaga pe. Nuko ntago kuri station ndeka nkubwiza ukuri ngiye nkora kuri station saa 6 ntago naryaga. Naryaga ngeze iwacu. Ku chance yose horaryaga saa 6 hajya warapfunyikaga. Aho twararyaga. Twarapfunyikaga. Ariko kuri station. Ntago nari kuko ibiryo byaho. Kugira ngo urye saa 6 byagutwaraga amafaranga 2000. 2000. Ngaho ufata iminsi 30 ukorera 50. No kurya ntibyavamo. Urumva cyake yo nifatanyaga n'umwana umushitsi wanjye twakoranye witwa Sheha. Ni umusilamu. Twarakoranaga wenda igihe twavuga okay tugatuma ngiye nawe tukifatanya. Bugatuma ibinyamirambo bya Senks. Bakatuzanira ibiryo, ibiryo urumva. None abakobwa harakuntu mugira akantu kuko kuvuga ngo turi no kuri regime, umuntu aba yirinda kubyibuha. Icyo gihe ntabyo ari regime, ntabyo ari regime. Cyahoze abantu babakorera hano mu mujyi batarya saa sita. Ntabwo, ariko sabye ibiryo ko bihenda. Ubu se warya 2000 ku munsi wakoreye angahe, urabanza ukareba nawe uri bukorere. Ubundi urabanza ukabara ko batoke nkore 50 cyangwa ukakaza nk'umuntu waje kuri station. Akagusigira nka 500. Akagusigira nk'igihumbi, kubera ati akira tip sha. Basha abantu bagiye batanga tipu. Oscar umuntu uba wagiye mu kazi ni urugero wenda nko muri hoteli cyangwa mu kabari adafite ukuntu ari butahe. Kabisa. Wa muha tipu akumva biciyemo ya mafaranga wamuha akayategereje. Kandi shaka umuntu ntiyaza kwibagirwa. Ego ntabwo byakunda. Urumva kaza nk'umuntu aje kunywa nko kuri station akanywa icyo gihe urumva ibintu byo kwishyura na telefone cyane byari bitaraza. Ni byari muntu cyane. Byari cash cyane. Iyo umuntu yakuyeho aguhereza kuko abona guhaye nka 2000 yaguha 2000 ukavuga uti ye. Turya saa sita birakunze. Wahita guhaye arya se? Saa sita njye n'uwo mwana Sheha yazanaga nk'igihumbi nanjye nkazana nk'igihumbi mukarya ipura ya 2 muri 2 uri kumva tugakora ariko ntago saa sita wakorera amafaranga ntago wakorera 50 ku kwezi ngo saa sita urye ibiryo by'ibihumbi 2000 ni ukuvuga ngo ni ukwizira ku mukanda ugahagarara hariya ku murongo isereri ikaza ikakubita bavuga ngo mujye kurya ukicara nk'ari ukamera gutyo ukare ibiryo bikaguhumurira abantu bari kurya noneho abakanishi iwacu bararyaga umukanishi wagomba kurya baryaga neza naho hari abashuti bacu nyine wenda bari barabaye abashuti bacu tukaza tukarya nyine tugasangira urumva ko urumva aho twabaga tubahemukiye iyo yapanze kari buryo ubu babaga bafite amafaranga abakarisha bafite amafaranga babaga bafite amafaranga kori yaje kumushyira akagushyiramo umwuka igihe umushyirira umuhanga bitanu kandi umwuka ari senyise cyangwa ari n'ubuntu uri kumva rero abakanishi bacu babaga bafite amafaranga gutya bagafungura isorori wicaye gutya iruhande rwe mana ukavuga uti ndapfuye ndagira nde rero crane yagaragara nk'umukobwa witeteye utarigeze yiziri ku mukanda nk'uko abivuga aho kuko warawiziritse crane sha narawiziritse hari ukuntu urega ibintu bivugwa hano kuri YouTube ujye ubona ibiganiro bitambuka nawe wakire ukavuga ati umuntu aratubeshya aravugisha ukuri bimeze bite ese ndaza kukubeshya aha ngo bimarire iki ngo unyishure ugaragara nk'umwana utarigeze ahangayika reka babirebera he ufite ikipimo kibipima gutya babibona reka reka ibyo ntabwo ari byo umva ubwiye sabe umuntu ushobora kuvuga ngo urumva ngo atubeshye ngo iki nakubeshye ngo unyishurire inzu
cyangwa nakubeshye ngo ubigende gute makazi ntago bibaho nyese naza kubeshya kugira ngo bigende gute ngo wowe urumva ngo kazi nago wagakoze nago nagakoze nkakora n'indi kumwe nawe harababivuga harababivuga batayikare bataratubeshye ataratubeshye nukuri nasi nakubeshya ngo bimarire iki kubyo naza kubeshya kwisimbi nkabeshya noneho nkavuga nahana ko kazi nagakoze kandi haza uvuga namazina y'abantu namazina y'abantu sha abantu babwiriwe mu gitangira kazi mu gishakisha ukuntu mubaho ikigali ndabasohora ukuntu wiziye kumukanda yawe yawe ariko winza ikwisha wagira ngo warira njewe ntago narira warira kreni ntago nari ahubwo ubu ngubu ahubwo isigaye nyicamo gakewe nkarwara mu ariko guzi nabwo bamaze umuntu inzara imwekereye afite amafaranga bamaze nk'iminsi 3 bamaze nk'iminsi 3 wenda ntarya nkarya nkanwa nkanwa nk'icyayi ninjoro gusa ubundi nkamara nk'iminsi 3 narashyira ibiryo mu mundi inzara ikwicye ufite amafaranga iyo ntayo ufite serivura yibwira uti wa muntu we rero esha wareba umunsige nawe hari giye wahombaga hari giye kuri station hari giye wabara gugasanga wahombye reka ari nk'umuntu washiriyemo ari nk'umuntu wenda washiramo nyinshi akishyura make oya se wabanga ugashiramo nyinshi ugasanga wenda wakoze nk'imibare nabi cyangwa se arahantu twabaraga amafaranga yamaze kwa nka miliyoni ebyiri ukayafata ukayacisha mu kantu kano zakagwamo imbere ugasanga wenda ushobora no kwibeshya washyizemo menshi ntibaye hano umukire ntabwo ari buvuge ngo ingwanga yawe arasarye wapi ntabwo bishoboka urumva ugasanga washyizemo menshi ukabura urumva cyangwa se ugasanga nk'umuntu mukorana urangaye gatujye nko kwihagarika ahise atangaye sante kuri pompe yawe yo ntabwo byose umuntu asigaye yirokinze ntabwo byakunda hari igihe usiga hari harimo bitanu nasiga mbifoto ako ari nimibare ari utubare hasi iyo uzi kubyitaho ari utubare nyine usigamo tuzamuka ukuntu iyo utaturebye rero ukagenda uhubagurika utabyitayeho umugenzi waraza agatanga esanse kuri pompe ya amafaranga yafite akayabika cyangwa akagutangira akaza kwibagirwa kuyaguhereza ntahita yaguhereza agabayibagiye shana aho bari bakeneye kurya saa sita ukabaruka ukayabara amafaranga bibiri ukayabura cyangwa icumi icumi ya data we ukorera 50 ku kwezi utanariye kandi uri muri abari imibare byanze kuvamo ceceka 50 ku kwezi ariko ikiza akazi kawe ugomba kugakoroka kanoza ko akazi kawe ugakoze neza kaguha amahirwe yo kubona kandi keza ugomba kugerageza ukagakora neza ukamenyanga mugayo ka umwana mwiza ugashyiramo ingufu n'ucika intege kandi ugasenga sawa cyane abantu mwabayeho ubuzima nk'ubwo ngubwo ku igihe cyo kujya kurya saa sita cyagera ugashaka agatebe cyangwa akantu k'igipapuro ukakicara hariya ku ruhande yo kuruhuka atari ukurya ntabwo ari twese ntabwo bayiduheraga rimwe ntagiraga nka babiri basigara babiri bakajya kuruhuka bayiguhaga nyine ukajya kwiyicarira tu ntabwo ariyo kujya kurya nyine ubwo waba ugafite ibiryo yawe kuko nakumenya icyo gihe ngo njye guha bibiri koko gusa njye nari ndiho ugahita ugera nyine ukagenda ukicara nk'aho ugahita umugongo 30 yashira ugahita washyizemo nk'aka ekuteri wumva imiziki ekuteri telefone se barazi bazitwemereraga iriya sitasiyo yari ifite amategeko ateye ubwoba ukicara gusa juste ukicara ukareba ukuntu nyinshi ariko ukabara imodoka zicaho ugatekereza ugatekereza cyane ugatekereza n'iki kwa wicariye gutyo ureba ukuntu abantu bakata mwiriwe yego mwiriwe inzara bakabwira inzara we utagura n'amazi noneho hari supermarket yari yegeranye bifatanye neza umva kaba se iki nta kintu cyabo cyamacye cyaguraga igihumbi hari deka igihumbi sensa gutyo kandi wagura nka kakarindazi gato ugasanga nta kintu kari kukumarira kandi nako kaba kagura nk'ijana kaba kadesa ijana kakarindazi gato desa uri butege bisi ya desa cyangwa turuwasa umva washyiraga ku ikarita njyewe kugera mu rugo nashyiraga ku ikarita amafaranga 600 ku munsi ko yari menshi umva ari 600 yagombaga kurenga bisi gusa guviramo hatariho urugendo ubwo nuko rurya n'amaguru umva yansigaga hariya kanogo hariya ni mu kanogo hakurya ku cyapa cyo hirya mu kanogo hafi yo ku mazi ukaza n'amaguru ukaza n'amaguru ukazamuka ariko uyu munsi hariya ntiwahava ubu uyu munsi iyo mpaciye hari ahantu mana nkareba iriya sitasiyo nkayireba umuti wa muhanda we naragutsinda noneho ubu niho nsigaye njya no kunywesha nkagenda nkanywesha kugira ngo niyibutse ukuntu abaga mpagaze hariya ku murongo kurura abakiriya kandi itegeko ni ukubasekera ni ukubasekera waba ushonje waba ushonje waba urushye waba urwaye umutwe ba nyiri amasitasiyo kereni reka tuvugire abantu bagikora kuri sitasiyo ba nyiri amasitasiyo ko ari abakire bajye bashyiraho uburyo aba akozi barya basi bakaba agacaho imodoka ibashyira ibiryo
bora ntu bora bakire cyane bora bakire ariko nyine byakunda gute se bitakunda uzi uko umukire ata spending ibihumbi ijana ku munsi afite nka ama station 10 muri Kigali nta bihumbi ijana ya spend sikuna bakire bakunda amafaranga akire bakunda amafaranga ubona aba watangiye kuyakundira gumunda kureba nka kwibwira oya ngiye ngo nyakunda ngiye nanga tip ahantu hose nuko usigira umuntu 500 yo kunywa amatasha umva bakire nayo wagu umukiresha niyo 500 ubuze ugomba kumugarurira abigira intambara umva umukire akaza agaparika imodoka mwiriwe uri guseka kandi ushonje we naho kukubita hasi abataguhana nakajana sha aro usigira tipe ari n'utayi ariko ngakunda aba bantu bacuruza utuntu tumeze nka badge y'abazenguruka bafite n'ibiryo batekeye mu rugo bagenda bacuruza mu bantu bafite amafaranga make bari abantu bafasha abantu hiriya ni business erebira noneho ubwo nushaka kwica uvuga ati okay ngiye gushaka nk'abantu n'urugero nk'umuntu uri n'urugero reka ngiye nkunda gutanga urugero ikavuga ari ari kugasima urumva asanga nk'abantu bafite nk'amaduka nkangahe kumva kuva mu rugo biraba kujya mu rugo kurya birabagora kujya agosanga avuye no mu rugo nta cyayi yanyweye ujye ukabanyuramo bose babaza ubabwira ati ngenza yankuza ni icyayi mbaza ni icyayi mbaza ni icyayi bose ukabahereza uzi ko ukabagira inshuti ukajya ubaza ni icyayi kujya bazajya banaguhamagara babwira capati irindazi ukajya kuyarangura ugahituza ukanabikora cyangwa ukayikorera turi no turi nazi dutuye twa mabeyanse turagora kudukora saa mata n'amagi n'ifarini n'inuze n'indimu n'iki ukagakora kakaryoha ngeze kudukora nkajya gusaba ahantu nkunye nsapurayinga amabeyi ku mana yanjye Kera ni cyangwa se n'ugucuruza abantu. Ngo nge macu mbago. Namabenye wagerageje kuyacuruza. N'umu sister wanje twabonaga twabaga kwanti washu twaga cyakudari. Azanyisha none ndamuvuze. Urumva tuvuga ati tugenda urumva we yigaga muri Akira. Muri university. Noneho arantu ngo atakundi kukiza. Ko twaje tugemurira ntuze. Twarakoraga mu rugo bakayakunda cyane. Aryoshye turyoha cyane batakureka ngo ubwire. Ifani ni gura ngaha igura wenda 2-2.5 gutyo. Isukari amagi niki. Tuturindaze tugiye tutugura ntago twa tujya mu maduka. Tukaba tukadufunga ari dutungahe tukaje tukabashyira tukaje turenza amafaranga nyine y'inyungu tukaba kuko twazageze tukagemurira n'abantu benshi cyane turagenda tujya gushaka amasoko yo gucuruzamo amandazi muri abatambaza amasoko supermarket iba hari ikabuga hafi ya station tuwonka angahe turababaza bose ku murongo tukagenda banatwemerera business birangirira mu ntayo mukoze se twarayakoze ahubwo nyuma tuba bize cyane tu nyine akazi njya mu ntara na wa gukomeza ibyo nyine birangira tubivuyemo turagira urugiye kugira inama abantu badafite akazi ariko bafite imbaraga niko kantu tubarezaho kugira ngo turacyari mu ntangiriro z'umwaka kandi birashoboka nibura umuntu agira intego imwe akurikira mu buzima bwe ntidupfe kubaho gusa inama nagira abantu badafite akazi kandi nyine bafite imbaraga bafite n'ahantu baba ni ukutagaya akazi inama ya mbere ni ukutagaya akazi kandi inama ya kabiri ubundi kintu cya mbere na mbere ni ukugira intego mu buzima bwawe uri kumva ukareba cya kintu ushaka kugira bya byiza ushaka kugeraho kumva ko ugomba kubyihereza ari wowe wenyine ushobora kubyiha ari wowe wenyine ushobora kubyigezaho nta wundi muntu kumva ko nta wundi muntu uri aho hafi wo kugufasha cyangwa wo kugufata bizatuma nyine ugira imbaraga zonono zo kwishakisha nta kintu uzatinya gukora ahantu hose uzagerageza start small wumve yuko bishoboka kandi wumve ko ako kazi kawe ugiye gukora niyo kaba ari kabi gute ugakorana icyizere cyose wumve ko ari akazi keza gashobora kuguheza kandi keza karushisewe ushobora kukabona kuva ati aka kazi karaciriritse cyangwa se karagoye kararuhije ariko iyo ukoreye ku cyizere wowe ubwawe ukirebamo icyizere bata aka kazi yego karangoye ukajya ureba nk'imbere nko mu myaka nk'ingaho ukahashushanya wowe ubwawe ukayishushanyiriza bati hameze gutyo ukahashushanya ukahagira heza pe ntucike intege ntihagire umuntu uguca intege ntiwigaye mbese ukaba ari wa muntu umeze nk'aho uhagaze ahantu uri wenyine nta wundi muntu uri kukureba ntiwite ku ngo runaka nandeba ngo uyu ngungu arandeba kuko ngo uri kukureba naguseka ntabwo ari buguhe 2-5 cyangwa se araguseka narangiza agende kandi wowe nureka gukora ukajya gusabiriza none ntazaguseka birushijeho ariko naguseka wakoze akazi uko kaba kameze kose
nta kintu byagutwara nakazi kazaguhindura amateka y'ubuzima bwawe nugakora neza ukakanoza ubinyangamugayo ukore cyane kandi nta mpamvu yo kuvuga ngo yangu buse nkunda akora iki n'iki ahantu hose wagerageza ahantu hose wagerageza amahirwe wajya no gushaka umukiro uzajya wogereza imodoka kamubwira ati njyewe ngenza nkogereza imodoka buri mu gitondo ukahagera mbere yuko ajya ku kazi nushaka kugira uraruna yogeje irare yogeje nkiga ubutare hari umu papa wabaga hafi ya gate ya kaminuza ewan warahacaga bagafite uburoso uburoso bw'inkweto na numuti uhanagura inkweto warahacaga aseka yishimye kandi urumva yabagavuye mu rugo asize umugore n'abana wakumva umwishimiye ugahagarara akakunyurizaho uburoso n'umuti aseka cyane nakubwira utugamba twiza iyo serivisi akayikorera amafaranga ijana cyangwa se yakubonera umu boss akaguca des nyine hajyeho nk'akavumba ukeneye kujya muri class bisa neza cyane hari igihe wagiraga umutima ufite nk'aka bruce twakaya twagacakiye ukamusigira igihumbi kaminuza iyo yigagamo abantu 10,000 nabyo aramutse ahuye nabantu reka nivugira abantu ijana gusa akore iyo service buri munaka mu tipe y'amafaranga ijana yatana amafaranga ngahe hanagurira abantu inkweto gusa utazimukuye ahubwo uruti wowe gusa no kuvanira aka ni nka bapete babinyamirambo ku muhanda uraparika gahita aza guhanagura ipine sinzi niba ubazi agahanagura ipine ntabyo wamusabye agahita akubwira ati boss dore dore ko ni modoka nayi urabireba ukavuga uti sha ukabyongera gutumuha igihumbi kabisa none se niba ahanaguriye amapine abantu 10 si 10,000 ari butahane cyane ariko nuryama mu rugo iyo pino zari hanagura rivuye he nago ubundi kudasuzugura akazi kwanze kudasuzugura akazi uko kaba kameze kose mugiye nta kandi ufite kari kukwinjiriza mugiye nta kintu uvuga ngo ngo iki kiri kunyinjiriza niki ngo wenda mfite amafaranga uri aho ngaho uraryamye gusa nta kindi kintu wenda nura nta ntufite nayo kugura amayinite ntufite nayo iki uri kumva utegereje guhamagara crane ya wa maye maye wa ngure amayinite ya 5 saa wagize gute ubwo buzima urabwanga ukabusezera nta kintu gitera ipfunwe nko gusaba kandi gusaba biteye isoni kuruta gukora sinzi hari abantu baremye umwuga wo gusaba gusa nta kintu rero giteye isoni nko gusaba buriya ngiye aho gusaba nakora akazi kabi ukakansekeramo aho kunseka nagusabye uri kumva ngiye rero inama nagira wenda abantu wenda bafite imbaraga badafite icyo gukora nuko ikintu cyose wagikora nta kazi kabi kabaho akazi kabi kaguhesha keza utangira uyu munsi uri umukarani uri kumva ejo nawe ukabufite abandi ukoresha bagupakirira ibyawe utangira uri umuntu ukumva yereye ku modoka ugarangira uri shoferi urumva uyu munsi ubona udufaranga dukeya ni wowe nubona wige no umuntu akiga no gusevinga nubona amafaranga 30,360 igare rigura amafaranga angahe ni nk'ijana ubu ngubu igare rigura 100,000 niba ugize umugisha ukabona amafaranga 100,000 ngo ndikuvuga ku muntu wa muntu uri hasi ufite ubushobozi kandi igare riverisa 500 igare riverisa amafaranga 500 urumva ugura igare ushaka umusore ufite ingufu zikunyonga kabisa umuhereza umubwira ati fata igare uzajya umverisa 500 ku munsi cyangwa 1,000 uri kumva icyo 1,000 ugiba gishira ahantu kizagura n'irindi kigure n'irindi ugire kampani y'amagare ejo ugure moto ejo bundi ugure imodoka ugire kampani y'amamodoka ukire urumva ariko waratangiriye hehe ku igare urumva 100,000 ushobora kubibona ukavuga uti nabikoreje iki se kandi nta n'ikindi kintu runaka ubona nyine ugahita mujya gusepera ugahita ujya gusepera 100,000 bihuza igare wahereza umwana w'umunyonzi ufite akagufu cyangwa nawe ukaryiga tuvugana none reka tuvuge kuri umukobwa utari bujye no kunyonga kandi wananyonga reka nabonye umunyonzi nyabugogo naramubonye urumva igare waryiga ukanyonga uvuga ati ngiye kuba umunyonzi mu muhanda nyonga igare nkorere desa nkorere 2,500 n'icumi wabikorera cyane urumva ugenda ugura igare urihereza umuntu ugure ejo ugure moto uhereza umuntu umuvugane n'ibyo nawe ngombwa kugira ngo uri hari igihe uvuga ati sibu ndamwizera ndarimuhari igihe aba afite n'akarugakorana mbese n'amasezerano ni iki kajya kuverisa amafaranga yawe ejo ugakorera ndi gutyo ushiduka wagize nk'amagare nk'icumi ukaba yagurishiriza icyarimwe noneho ukagura moto ingorofani igahinduka indege ingorofani ikagira gute cyangwa se ujye emva ibintu byo umuntu utuntu ni twinshi turaciriritse mutaza kumva ngo ibyo ni ngombwa ko ari ibintu bikaze turi kuvuga wa muntu wo hasi ni utuntu duciriritse ariko nabo hejuru nabo buri wese abafite ikintu nyine yahera abo hejuru babaho tuvuga niba abandi batunze za smartphone nk'izo zawe cyangwa nk'iyo usanga umuntu w'umukobwa atunze iPhone 10 na kangahe 15 nta kazi agira kandi arimo arasaba amayinite yo guhamagara ni ikibazo niba utunze iPhone 15 muri akakubwiye kamubwira ndashaka kujya muri salo wenda uri kwaka nk'umuntu serivisi ukoresha imisatsi angahe 50 50 akayaguha kakukajyana muri salo
njije Mirongo itanu yose ugahita uyashyira ku mutwe nta kazi ugira sha nta kazi ugira nta kindi kintu ufite ukora ngahita uvuga ati simbwo 50 ari kubikoresha iki nese umuntu utambeshe 50 kandi bambwiye ko ingurube igura 30 kandi ingurube igura 30 fatiye ibihumbi 10 ushaka umuntu wagusukire make ariyo baguswa ibituta cyane ushaka kunogosha mu gihe bitari ngombwa abenshi nabonye barahise bakora system yo gukora ntunze yuko ushaka kogosha ugure cyakagaruka karaga arogosha agahita avuga ati sha reko gabanya imyaka wapi nta mafaranga yo kwisukisha hari ugura akantu kamwe bakaragisha ibisatsi ushyire mu twatuvu tukaje cyangwa ugasuka madred nabonye ariyo adasaza vu ubundi ya mafaranga ugiye no guhingurwe ubuso ubu nta bantu tuzi bo mu cyaro bariyo bakuragirira ingurube we cyangwa ihene wende ihene yo ntago ndebe ikintu cyororoka vu inkwavu inkoko ingurube kuko amafaranga y'inka yo wenda inkwavu n'urundi rwego ariko turebe utwo tuntu nyine turi hasi dushobora kugutuma utunze iPhone 12 cyangwa 14 iri kiraro cy'ingurube kivuye hari akagera hano nka iPhone 15 hari abakobwa bazitunze badafite akazi badafite n'amafaranga yo muri salo atega cab zirahenda cyangwa atega moto utirahenda wakabaye utega bisi ayo mafaranga bakuguriyemo iPhone ukabeshya uwo muntu mpaka kashe zo kugeza mu ntoki ugakoramo igishoro kiguhindurira amateka uve kuri telefone cyane uzi ko iPhone irimo moto moto yaraverisa amafaranga ibihumbi baverisa 5,000 ku munsi ndatekereza aho mberukira ni 5,000 ku munsi iminsi 30 ni amafaranga iPhone 15 irimo irimo moto se irimo moto ebyiri irimo moto hafi ebyiri winjiza 10,000 ku munsi none urayitunze mu mufuka urimo uratakaza 1,000 kuri munsi kuri konti yawe umuntu akanagaho 10,000 cyangwa se mu rwego rwo kugira ngo ube safe ukayifata ukambwira ati okay reka tukwandikira amasezerano nk'aho ari yawe niki wowe uzajya ukora yishyura ukajya akora yishyura cyangwa ukigurira umurima munini cyane ahantu iyo ngiyo uzi miliyoni ebyiri umurima urimo intunga cyangwa intuze irwamagana kwa babeza harimo umurima munini cyane cyane ariko ugura miliyoni ebyiri ejo bakaguha 5 ariko ntago ari ejo mvuze ntago ari ejo n'ejo nyine ni nk'aho ari ejo ariko ni kumwe mbabwira ko ejo nyine bijya bihinduka bigeze igihe nyine bakaguhereza ayo mafaranga nyine ukagurisha hari utubanza twa make njye mu nshaka hari utuntu twinshi two gukora ushaka utubanza twa makeya kenya yaraturanga njye udushaka ngenda dufite reka da ushakire nzi abantu badufite ntago ari utwanjye ariko aho turi ndahazi kandi ushaka kukigura mu minsi mikeya kikakungukira aho kuyafata ukayashora muri telefone cyangwa mu musatsi nta kindi kintu ufite cyangwa mu kubagisha ikibuno nta kindi kintu hari abakibagisha kikabyinjiriza nta kindi kintu ufite kikwinjiriza nta mpamvu yo gutunga ibintu bihenze kandi nta handi hantu ukura amafaranga nanjye ndumye kuvuga ngo nta kindi ufite kikwinjiriza ngo wabagisha icyo ngicyo kikakwinjiriza oya oya ariko sabe nawe warahindutse wasi sorry narahindutse si bizinesi abantu basigaye bakora bizinesi y'ibibuno se ntawe Brian yatubwiye bucuruza hano mu mujyi barahari benshi ucuruza ibibuno cyane ufite iduka hari ababicuruza hari noneho n'abatabicuruza mu iduka bakubaga noneho bakagishyira pana bya bintu byo kuvuga hanyuma ukagicuruza icyo uterera icyo ngicyo baba bakakuraho nk'icyanjye se bakagishyira ku cyawe ubu se ntabwo wakwibagisha wowe ukagishyiraho ku buryo uzajya uca bakavuga ati mbega umukobwa we bati shamba numva nyine bite ubundi nta muntu utanabikora ariko biteye ubwoba goteze noti 15,000 by'amadolari 10 ugahita baguha ikibuno cy'abandi uhitamo ukavuga uti Kim Kardashian puf kagaruka Kigali uri Kim Kardashian sibyo uzangurize se nyaguhaye wajya kubagisha kandi crane wabikora oya ntabwo nabikora oya ntabwo nabikora ahubwo nakora siporo cyaza se Asi undi ni ikiki ni ikiki none se abakibagisha ubwo cyangwa abakozi ba business yo kukibaga utekereza ko nta mubare barebye shaka ubwo nyine bavuze tuvuge ko nta mubare bakoze se bitewe n'ukuntu isi ubwo nyine bafite ubwo nyine urumva bisaba gushora bafite nabo bishobora kugira ngo ari ukugira ngo babe beza nyine baberwe bigende neza ibintu bimere neza ariko iyo umuntu aberewe agashobora no kwamamariza umuntu yaberewe gusa ushobora kwamamaza n'iduka ry'imyenda ushobora no kwamamaza n'iduka ry'imyenda sabe ariko iyo uberewe uberewe iyo uberewe uberewe niyo ugenda urabyumva cyane na sabe akabibona nuko kreni reka dusoze cyangwa hari icyo washaka kuvuga
sinaguhaye umwanya ngo uvuge ibyawe nakubajije gusa ariko ushaka kuvuga se mu byo nakubajije so navuga kigiye no gushimira nuko njyewe y'umurabaje kimye no gushimira ariko cyane cyane mafite nk'abantu nyine nshimira umuntu wese wagize cyakora ku buzima bwanje wenda kugira ngo bigende neza ndamushimira ndabashimira cyane Imana igibaho umugisha ababyeyi banje papa Sava nari mbizi ngo nari ntegereje kuvuga ngo papa Sava urumva uziko nta narimwe kuva navuka kuva natangira kukubona wari wakora ikiganiro ngo urangize utavuze ijambo papa Sava papa Sava nk'umuntu nta narimwe apana kuvuga filime mu bintu uvuga nta kiganiro ndabona utari muravuga ngo papa Sava muri yo kugira neza ubugomba kumushimira Sabe uramfite n'ikindi kirenze muha nakimuha ariko ntizana kimuhe nta kibazo ni nuba free oya nuba tayari njye no gushimira ndashimira abakunzi banjye ndashimira babyeyi banjye ndashimira papa Sava buri muntu wese abandi banjye Sabe Chita zacu mbaye kamubwiza ukuri hagiye imana igufasha ikaguha abantu mu buzima nyine nawe ku buryo uzawica akavuga uti ukajya wicara ubwawe ukajya ubasabira ibintu abati imana yanjye aba bantu ujye ubandebera kumva ufite nk'ikintu ukumva si umuntu namuhikiza icara gifite ugashaka nk'icyo base afite imodoka nziza afite inzu nziza afite amafaranga ugashaka ikintu wamuha ugasanga nyine ukarwara n'umutima neza neza ukumva uri kubura nk'ikintu bwo gusuka vuba ati mana yanjye ndamukweretse byibuze imana ibizi ibyo ukeneye nuko kreni reka dusoze ngushimire ni ikiganiro cya mbere dukoranye muri uyu mwaka sibyo bya bindi ntabwo mbivuze mureba nabi ngenda bivuga oya ibikize mu minsi mikuru ariko sa bivuga se oya Sabe nuko rero minsi mikuru aba ikize mbivuge oya Kreni wakoze cyane nyagasana kugirire neza umwaka mushya imishinga yawe nyagasana zayibemo proje zawe ibyo usengera bizasubizwe umuryango wakomeza umererwe neza ababyeyi bawe team ukorana nayo mbese amaboko yawe nyagasani azayakoresha ntazabe wowe azabe we yifurize ibyiza nanjye ndabikwifurije murakoze cyane Sabe amen amen.